Kuri kose amezi 9 ni menshi, ndetse n'imusozi kandi narakugoye bikomeye. None ushira imumu, uhumure, dore ndabizi nkwise Mutangana mu nganzo niya mwezi nakuvugira imivugo mu yo kubaho uragahora igorora. Icyanzu nkubwira icyiza, wowe wambereye umukamyi ukankamira idateka rugori gahora leta umurage w'umubyeyi zawukomeza iteka, uzantere gutunga, uzandinde gutongana. Nkwise Mutangana mu nganzo y'amwezi nakuvugira imivugo mu mvano yo kubaho uragahora igorora. Horana ntiyaguhanze uhirwe igihe cyose, uzagabirwe na migambi ikamba rigukwiriye. Isengesho ry'urukundo no kuzasaza neza ukagana kwa Mugenga babaza kwakire neza. Nkwise Mutangana inganzo ni nakuvugira imivugo imvano yo kubaho uragahora igorora. Nkwise Mutangana inganzo ni amwezi nakuvugira imivugo mvano yo kubaho uragahora igorora. Nkwise Mutangana inganzo ni amwezi nakuvugira imivugo mvano yo kubaho uragahora igorora, uragahora igorora, uragahora igorora. Ngo nkubwira agakuru nkuye iwacu, sibe none sibe uw'ejo, ngo ejo bundi hazaza urungano. Harimo abo tuzi neza twareranywe, barimo benshi dukumbuye, twibuka ibyiza dusangiye, nta gisumba umuto mwareranywe mu ngobyi. Ni umugambi twubaha, ni umurage twimitse, rungano rya mbere. Rungano sugira, rungano mwibuke, mwizize, mwogeza, muvuge, muririmbe. Inzira z'urungano ni nyinshi cyane, n'amashuri, itorero urimo, aho ukorera, ndetse n'intambara, aho hose ni iwabo w'urungano. Nta n'uwacikwa ngo ateshuke cyangwa yirenga birahire yuko azibera uko adataramana n'urungano. Ni umugambi twubaha, ni umurange twimitse. Rungano jya mbere, rungano sugira, rungano mwibuke, mwizize, mwogeza, mumvure, muririmbe ejo. Urungano mwumva narwo ruri kwinshi, n'abakambwe b'imvi nyinshi b'utubando baba mu rungano, mu batoya b'indirimbo n'urungano, mu bikwerere niyo mbyino, mu bihumuza niyo mvugo, ntawe utatira umutwe mwiza w'urungano. Ni umugambi twubaha, ni umurage twimitse. Rungano jya mbere, rungano sugira, rungano mwibuke, mwizize, mwogeza, muvuge, muririmbe. Kungana n'undi burya ni igihango, ubinati umena ibanga, wanga abandi kiramusarika, ni ukuremerwa intambwe idacubangana, ntawe uyitunga igicagate, ntawe uyicagura mu ijuru, usanga isesuye isendereye urubura. Ni umugambi twubaha, ni umurage twimitse. Rungano jya mbere, rungano sugira, rungano mwibuke, mwizize, mwogeza, muvuge, muririmbe ejo. Urungano rwiza n'inkokoti ikome, niyo ukonje uhinda umushyitsi, iyo urusanze uhita ususuruka, kandi umwe muri rwo ni nk'umwase benyegeza, iyo urwinjiye mumera nk'ishashi ridacumbeka ngo ribika, rusanga wakirana no mu mwijima uri rumuri. Ni umugambi twubaha, ni umurage twimitse. Rungano jya mbere, rungano sugira, rungano mwibuke, mwizize, mwogeza, muvuge, muririmbe. Ubukene bw'akaranda si isezerano, umurage w'ubugwari ntugira igitabo, waba muzima yakamirwa n'amaboko, agatarama mu bandi bagahuza imihigo. neza dutera imbere, dutekereza imishinga yaremye igihugu, dukira ibigwarwa rwose tuba inziramuze, kuko kijyambere igomba gutsinda ikinegu. Rimwe umuganura kwira ugatonda ibihe, ngo n'ibyabo bya kera niko bahoze, ubukene bw'akarande bukabona ingobyi, nyamara ibyo kijyambere igamije kubita. Ngo naba se yarazi kubumba inkono, akamenya no gutunda, akagira ibirago, akenga amayoga meza, akagira ibigega, nawe uwo yibarutse yanywanye n'ubunebwe. Amahoro ntawe aheza duteza imbere, ubumwe ni nta mugabo umwe ni magirirane, izingiro ry'amajyambere naho riri mu muzamuko wacu ni mu kwiyambazanya. Ukunda isuka yafumbiriwe irabyibushya, maze wunguka itungo bwa kikarigita, n'abaturage ntibagusuzugure, urashaka urugo burya haba n'abakozi. Divayi ya kinyarwanda n'insina ibyibushye, ingandurarugo n'imbyiro y'abashishe, naho ingengabukungu nta ku muntu, ibyo twakoze ubwacu ntisinzahera inyuma, ibyo byose ni kijyambere, ibyo byose ni kijyambere. Igipimo cy'urukundo cyiza burya kiraruhije, dore data yampaye inka uwo munsi ururayimuhe, mpita ntekereza uwo nkunda. Umubyeyi atubanza usuzuma urebe ko ari imena, ati yenda uramukunda agakunda undi hirya, ati cyangwa hari undi hirya ugukunda birebire. Urukundo rugororerwa n'urutajya rugoragora. Kamaze kugoroba atisanga ukunda uwo, umubwire ko wishe umuntu ukabuje ngo nguhishe, yahise amena aravuga ati ayo maraso wavushije si ukwiye kuyishyura. Cyo iwanyu, cyo iwanyu. Hari undi wankundaga ariko njye simwiteho, namusanze iryo joro ryose imvura inyagira, inisha umuntu cyambisha, fata intwaro mazamina ati ducike tujye kure, ati humura. Twakiraguye imisozi imibande tuyogamo. Nakomeke mahembe ibyatsi mbonye mbona uko mbita, maze turiruka. Ngeze aho ndamubwira nti nagiraga ngo ndebe ku nkunda, nzakubigusuzuma gusuzuma. Ubu nanyuzwe, ubu nanyuzwe. Igipimo cy'urukundo rwiza buryo kiraruhije. Dore data yampaye inka, uwo munsi urayimuhe, bidatekereza uwo nkunda. Umubyeyi atubanza usuzuma urebe ko ari imena, ati yenda uramukunda agakunda undi hirya, ati cyangwa hari undi hirya umukunda birebire. Urukundo rugororerwa n'urutajya rugoragora. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Umwanzi ukwanga, umwanzi ukwanga we, umwanzi ukwanga, umwanzi ukwanga we, umwanzi ukwanga Rwanda nziza we, aragahinga ku rutare maze asarurire ku rutaro. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Wa mukobwa kibera inka, wa mukobwa kibera inka, bamubajije ngo agiye he, yabashubije ngo azaze ejo, naramukataje bazihebere. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Cyo ngwinurare, ngwinurare we, cyo ngwinurare, ngwinurare we, cyo ngwinurare kibera inka, nyabusa ngwinurare uzaherekezwa. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Uriya mwana aje kwenda iki? Uriya mwana aje kwenda iki? Aherutse musezera, yanshubije n'ikiniga, ati nibutse yuko warayadata. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Na wa mukobwa ukora muri bara, wa mukobwa ukora muri bara, bamubwiye ngo nyina ararwaye, yabashubije ngo bazamurwaze, nakira bamucyure, napfa bamuhame. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Akagasaza k'ibumbogo, akagasaza k'ibumbogo, kabwiye ngenzi gushora inka, ina mu nzu gahazurwagwa, kambura umukazano mu bukenyero we. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Imbeba yibona. Bayibone agashishe, mbe bayibone agashishe, iranyaruka kisasira, ishaka kandi irakiyorosa, iti inkuru ziragenda nzabambarirwa. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Na wa mugaragu wa Nzapfurumba, wa mugaragu wa Nzapfurumba, bamubajije ifu n'ihamba, yabashubije abarangira, tuwo nguwo muhamba niwe uyiheruka. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Wa muhungu mbarubuke, wa muhungu mbarubuke, bamutose ngo ajye kuvoma, uganda banguke barike, atuwanjye mumpe ngende nk'urumanga. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Igikeri cyatanze imirizo, igikeri cyatanze imirizo, inyamaswa ziriruka, inyoni zirigurukira, zishatse uwakiba yashize, kiti ibyo ari byo byose nzajya mu ijuru. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Wa mukecuru rukukuri, wa mukecuru rukukuri, bamubwiye iby'umusaza we, bati imbogo yamwivuganye, yikomereje gutora inda, ati ibyo byo ndabizi arayitahana. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Na wa muhungu w'umworozi, na wa muhungu w'umworozi, ajyanye amagi kuyagurisha, bati turagurayo twumva aryoshye, bayariye bakayamara, agasubira iwabo akica inganda ye. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Na wa mubyeyi Nyirangirente, na wa mubyeyi Nyirangirente, bamubwiye kugura isuka, ahubwo akigurira inkangaza, maze bwacya ati bwakiyamariye abana. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungurwa nimugoroba. Urabeho mugenzi, wowe ushaje urugendo, ukaba usize abandi kandi mwarafatanyaga, cyogenda amahoro. Polisi ariko, polisi ariko, Waba usize nk'uruki musozi, aho ntiwabugiye wari ruvumwa. Amashuri warize, amatungo waroroye, washatse amafaranga, none byose urabisize. Cyogenda amahoro, mbese nk'ubwo kugiye ya myenda wariye utabarutse utayishyuye kandi warayihuguje. Cyogenda amahoro. Polisi ariko, polisi ariko, waba usize nk'uruki musozi, aho ntiwabugiye wari ruvumwa. Mbwira ngaho cyo mbwira barumuna bawe wabahuguje amasambu, mwahura mugashyamirana, none urabasize. Wa muturanyi wawe wahora guhiga umwifuriza ibyago, nyamara warakwihorera, none uramusize. Polisi ariko, polisi ariko, waba usize nk'urugi musozi, aho ntiwabugiye wari ruvumwa. Wirutse kw'ifaranga ukarara utagwetse, naryo riraguhira, ntiwagize urihaho, none urarisize. Dore nk'iriya mfubyi wiciye ababyeyi, yandaraye uyireba, nta mpuhwe wayigiriye, none urayisize. Polisi ariko, polisi ariko, waba usize nk'urugi musozi, aho ntiwabugiye wari ruvumwa. Dore ziriya mbabare zitatutse Imana, wowe waradamaraye, ntiwibutse gusangira, none urazisize. Dore wabaye indaya ko wasenye ingo nyinshi, usize baboroga, abawe ntibabarika, none urigendeye. Polisi ariko, polisi ariko, waba usize nk'urugi musozi, aho ntiwabugiye wari ruvumwa. Wahemukiye benshi, ufungisha benshi, kandi ubaziza urwango, abasangirangendo, none urigendeye. Warangwaga n'urwango, ishyari n'amatiku, inzika no guhora kwirata no gusuzugura, none urigendeye. Polisi ariko, polisi ariko, waba usize nk'urugi musozi, aho ntiwabugiye wari ruvumwa. Wari umurozi wica, dore wari igisambo, wari umwanzi w'amahoro, utashye bapfa kurira. Cyonga wigendere, ari gerero suko nasiga bahogora, kuko nabaye intwari ndangwa no kwanga umugayo, nkabona kwigendera. Polisi ariko, polisi ariko, naba nsize nk'uruki musozi, aho sinabangiye ari ntawubishaka. Urugendo rwo ku isi nahora n'urukundo kandi nkanashishoza, ndangwa n'ubukiranutsi, nkabona kwigendera. Ariko naba nsize nkuru musozi, aho sinabangiye ari ntawubishaka.